tungekuwa tunavala jile, tungekuwa batu wa kufa valoko. Njo makope zile efektima. Mkubwa wa inchi, mwavril 2019, mkubwa Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, alifika hapa na alikamataka engagement mbili za kabambi. Isa batu balizamaka hapa mkuija. Simuna kumbuka? Ba emma kuna hili nagata tunangaa zaki wali waturutu wa manuka na ungao kwa muhundineo kwa watakira nye abandi waturuka kamiro wanyu wa manuka za ufamando. Kujikomeza kuwa ya warasa ya mara kubarasa kukua henshi barikuwa wa iso soye ikabarasa ikongiri kigaruki tukibaza eze kukuru hande wa FRDC ili kukomeza kukusanya ingabo zayo wazarendo FDLR abarundi habari mateko ndi kukubwira yabakuye mu kubarasa agaru kuvuga ngo yafashe mateko eh yabarashe yarashe wasike cyo yabarashe kuri ufumando. Bongiye kubaye ikaze shuti wakunza Mari Steven Izereko muri amahoro tubaye ikaze mu makuru yacu ya mbere tuyo kwita 11 z'ukwezi kwa 10 Izereko mwese aho muri mumeze neza. So rero tujo makuru no munsi ni utarakora subscribe mbabarira uyikore ubundi mara kuyikora tujye tubana mu makuru yacu buri munsi. Ikindi kandi ku bantu bari hanze tujye tunabasaba gukora join kugira ngo binjire mu muryango mugari wacu wa Mars TV. Wakoze join hari amakuru menshi cyane ubona, hari ibyo dupostinga byinshi ubona abandi badashobora kubona, rero mbabarira ubikore kugira ngo nawe winjire mu muryango mugari wa Mars TV. So rero ndi kumwe na Bwana na Musa Makwere tuje mu makuru y'uno munsi. Musa Makwere waramutse gute? Waramutse neza Bwana Mars. Twaramutse neza rwose, mvura yaramutse igwa. Ariko aya masaha turabona ikirere gikeye. Ikirere kirakeye, turi kubona imvura ivuye mu kirere kabisa. Masisi imvura yabyutse igwa? Masisi imvura yabyutse igwa kabisa guhera mu masaha kumi za mu gitondo. Ese muri aya masaha ine saa tatu gutya. Kuna atuko hana liko wimeza hano kuri studio za Mari Sivi na kimvuri bujutsi kwa? Ugo, deiru uru mba kutrimu, trimu chirere chimune masese sikure ya honga. Chane rgo se masese na gari kure ya honga ho, chigeri. Viru mfikana, nga hore ero tujenda wa makuno mose? Makuru uyu munsi twahera mu mujyi wa Goma. Aho turi kubona rwose ba baturage bari bari gukora imyigaragambyo bitewe n'imibiri y'ababo babuze. Turabona rwose babashije kuyibahereza ngo bajye kuyishingura hakurya Minova. Harimo rwose bamwe cyabaye ngombwa ko bananyura muri iyi nzira ya Sake Minova. Ubwo babikoze bavuga uti tugende abo ba M23 bari muri aka gace kashasha turebe ko hari icyo bari budutware. Ubusanzwe rero M23 nta muturage igirana nawe ikibazo. Yabaretse baratambuka, abandi banyuze y'amazi barambuka bajya gushingura iyo mibiri y'ababo. Ariko rwose bageze bavuga bati ese amugani ko tubona M23 izi nzira nta kibazo ifitanye n'umuntu. Bamwe nuko baba bitekereza bazi ko mu muhanda bari busange M23 inyagaraye mu muhanda igize gute nka bya bindi kunda gusanga ku ruhande rwa FRDC ahiyoboye imihanda iba yuzuyemo amabariyeri. Ariko igitangaje nuko M23 ushobora gukora urugendo rw'isaha yose mu gace iyoboye mu muhanda runaka tuvuge wenda kuva aha ushobora kuva hano Sake ukazagira Gicanga. Ahantu ubonye umusirikare ni hamwe, ukamubona ugeze nk'ikirori rwe ku nturo.
ariko uwo muhanda wose ukarenza kugenda ukazagira na mweso nta musirikare ubonye mu muhanda rwose abaturage batambutse barenda kugera Minova nta kibazo aravuga saha ubwo twakwigira inama yo kujya dushya muri uyu muhanda ko tubona M23 nta kibazo ibifitanye n'umuturage mu muhanda ingingi ubwo buryo abaturage babyibazaga rwose basanze bitandukanye n'ibyo bibaza n'abantu mu mujyi wa Goma hari inkuru nziza nahabonye umujyi wa Goma inkuru nziza wahabonye ni iyihe inkuru yanshimishije ni uko wa mwana wari wababaje cyane we nyina wawe yari yateye umusumari mu mutwe nabonye rwose Imana yakomeje gukinga akaboko umwana wa musumari bawumukuyemo ni muzima bamukuyemo akomeza kuba muzima yakomeje kuba muzima rwose ntabwo utari ku Imana rwose yakoze ibitangazo bikomeye buri umwana yari yambabaje cyane kubona umwana muto nk'uriya utazi ibipfa n'ibikiri umwana uri mu myaka 8-10 ahura n'ikibazo nka kiriya yisanga muri risike z'ababyeyi atazi ngo byagenze bite ugasanga niwe ubiburiye mu buzima ababyeyi be barakomeje kino kintu cyari kibabaje cyane cyane rwose urazi nka uwo mugore iyo ubwira ngo umugabo ubashwanye niwe yakubise umusumari mu mutwe yakubariye ibibazo ni genda mu gute byari kuba birutaho kugira ngo uterwe umwana rwose uyu mwana nabonye abaganga bamukoreye bakoze ibishoboka byose n'Imana ibakoreramo uyu mwana bamukuyemo uyu musumari ni muzima ndi kubona rero amakuru menshi ahari wa mugani arayo muri Goma ubu muri Goma muri karitsiye ya Katoyi ahitwa Katindo ya kabiri abaturage batwitse abantu babiri bakekwaho ubujura nimugoroba dore uko byari byifashe kubona rwose ari hatari kubona ari hatari batwitse mbega abatwitse neza barabatwika abantu bigoma bararakaye pe ndi kubona ibintu bidasanzwe bibera igoma n'ibindi pepe uziko babatwitse bakaza banongeraho inkwi se bazajya babajyana kuri polisi nibura polisi ikabihanira ariko batarenze kubatwika kuko igikorwa cyo kutwika umuntu mugenzi wawe nubwo rwose yaba ari umujura mba mbona bidasa neza ni ubunyamaswa biteye ubwoba ndi kubona rero babatwitse pe ikintu kiba kibabaje ntugire ngo bano bose ubona batwikwa ngo ni uko bari abajura ahubwo hano mu mujyi wa Goma ikiba kibabaje ni uko n'ufitanye n'undi amakimbirana ashobora kumushinja ngo ni umujura kwa kundi rero batabanza gutekereza ku kintu ngo yaba bamufata bamushyikirize ubutegetsi nk'uko ikiremwa muntu n'ubundi gikwiriye kubaho ako kanya ngo tumurunguze amabuye bamutera amabuye mu kanya ukabona umuntu baramuhitanye kandi nta n'izindi akete zikorwa tukibaza se ko twe twatekerezaga ngo nk'iyeta desiyeri ikijyaho haravugaga duti rwose ubwo bashyizeho ubuyobozi bwa gisirikare ya mabandi yose aracika abandi twumva mu bice bitandukanye nta kuntu niba ari generali nk'uyu Peter Kirimwami uyoboye muri noro kivu niba ari hari we kandi ari generali w'igihugu w'umusirikare icyo gihe uko twabyumvaga twebwe twumvaga ko ari umwanzuro mwiza wafashwe na leta ya Congo ariko igitangaje ni uko aho yatanze siyeri yagiriyeho ibi byose nibwo byabaye ubwo rero hano mu mujyi wa Goma usibye no mu mujyi wa Goma n'ahandi iyo bagushinjije ubujura ariko mu mujyi wa Goma aho bagira birakabije ni nka Sodoma twumva muri za Bibiliya ko iyo bagushinjije ikibazo cy'ubujura gato bahita bavuga uti nimwizi tumurunguze tumuwe nta yindi nama bajya
n'ubugomende nka kamera anari byo naboneraho nubundi mburira abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hano mu mujyi wa Goma bose ko bakwiye kwiyemeza kuko abangaba bavuze ko umuntu wese uvuga ururimi rw'ikinyarwanda ko agomba kugenzwa bagakurikiranwa ko aribo bashobora kuba bari gutanga amakuru kuri M23 rero baba bacuruza hano za birere mu mujyi wa Goma ndosho n'ahandi abantu bari muri uyu mujyi wa Goma bavuga ururimi rw'ikinyarwanda rwose twanabasabira ariko tunababwira kwigengesera kuko basa naho iyi minsi itagiye kubagendekera neza kuko babashize mu majwi cyane ibingibi byatangajwe n'umuyobozi wa polisi avuga ko abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu mujyi wa Goma rwose bakwiye gukurikiranwa bakareba ko aribo bashobora kuba bari gutanga amakuru kuri M23 kuko abantu bari mu leta se cyangwa twavuga abayobozi bari hano mu mujyi wa Goma bafite ubwoba bwinshi bwinshi cyane ko M23 isa naho iryamiye amajanja ko isaha n'isaha batekereza ko yari bagezemo ibyo bigatuma rero bitwaza abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ko aribo bantu bashobora kuba bakorana na M23 bya hafi ubungubu tukaba twagira gutya tugakomeza ku yindi nkuru twakomeza ku yindi nkuru ngiye ndi kumva twataruka tukagera ahangaha muri Masisi uko n'ubundi nari nabikubwiye tutagiye kure twajya muri kino kibaya gihuza Masisi na parike ya Virunga aha n'ubundi operasiyo za M23 zakomeje gukomeza cyane ahitwa za Kamapende na Karuri mu buryo bwo kugira zakomereje Kamapende na Karuri na Karuri izi operasiyo rwose zikaba zakomeje cyane M23 yagushizemo imbaraga sana aho operasiyo ya Karuri yari yahitanye abasirikari 8 ahangaha aho bahushwa umuntu za umujenerale wa Horste Proclame uhita ngo ni sirikose inguri bamuhushijwe ariko bahitana abasirikari 8 ubwo biri kuvuga ko yacitse ari kuza agana ahangaha muri Nyiragongo kuko yamaze kubona ko muri kiriya kibaya gihuza hano pariki ya Virunga na Masisi tuvuga n'ira za Karenga kirirwe ku itabi mu bwiza n'ikibaya kinini cyane gifasha ahantu hanini cyane izo operasiyo zo M23 yakomeje kuzishyiramo imbaraga nyinshi cyane ubundi tukaba twakomereza n'ubundi ahangaha muri Masisi muri bira bice n'ubundi bya za Nyange M23 naniho yongeye guhangana na bano bazarendo bariyo na FDLR bariyo ba Janvier na ba Jamari M23 noneho ikaba yabagabyeho ibitero ahitwa za Mukengwa anariyo yabarenganya ahitwa za Mukengwa hamwe na za Ronga M23 mu bice by'Amasisi cyane noneho hariyo ibintu byitwa operasiyo nyinshi cyane za M23 yabishyizemo n'imbaraga nyinshi pe ariko ndatekereza generali Gaciri ntabwo noneho ari kubaho umuda kabisa ntabwo ari kubaho umuda mu bice bitandukanye biri hano muri Masisi kumva bitoroshye ntabwo byoroshye habe na gato noneho ahandi nababwira nuko uri kuva ahangaha za Rubaya urenze na za Kibabi ahantu bita kwa Muhundi uba uri kumanuka uje za Gatoyi niwo mu Bahundi ubwo ngubwo aho ngaho
kwa muhunde na hano higira nina hitu kwa mkumbiri linugundi uguri kumanuka ujaza agatoji angao mkunyali na gata tu nibugo yaje kugawa igitero kwa wazarendo wari wahari amwe ba mkunyali na gata tu na angao zaki wari waturutu wa mamanuka na angao kwa muhunde nyo kwa watakira nye abandi waturuka kaniro wanyu wa mamanuka za ufamano M23 yaje kubasaho ikibatsi aho yabashije kubakuraho abasirikare 15 n'imbunda ebyiri nini zirimo yazibakuyeho gute tuye dusobanura ibintu neza ni mateko yafashe cyangwa ya yazikuye kuba yarashe ntabwo ari mateko yafashe abo basirikare 12 ni mateko ntabwo ari mateko ndi kukubwira yabakuye mu kubarasa ntabwo ari ukuvuga ngo yafashe mateko yarashe abasirikare 12 yarashe kuri ufumando ufumando ya mbere ya kabiri ni ya mbere ni himirwano ya mbere kuko hari za ufumando ebyiri ufumando ya mbere iri hano uja ufumando ya mbere ubundi igabanyijwe n'umugezi bita nyarepi nyareti ubwo rero bufamando ya kabiri iguhera kuri no ruhande ruje za ngungu indiyo rero ibihano umanuka ujya za gatoyi zikaba zigabanyijwe n'akagezi bita nyareti aho ngaho niho M23 yabashije kuba yagaho ibitero kuri aba bazarendo igakuramo 12 ibakuraho imbunda ebyiri nini ibakuraho za SM zigera muri esheshatu abandi barirukanka M23 aha ngaha nta gahenge nayo iri gukomeza kubaha mu buryo bazarendo abenshi noneho nabo bari kubazamura cyane babakura hepfo za Nyabyondo na za Mahanga babazamura babegeza hano Masisikuzone na Gatare bagira ngo barebe ko bashyira imbaraga nyinshi aha ngaha kuko rwose ikintu bita rubaya ewani bazapfana izo nzuzi za rubaya ariko aha ngaha bakomeje kubazamura babakuriye hepfo ngo barebe ko M23 baza kwitsinsura aha ngaha muri tuno duce twegereye rubaya aho ngaho M23 yamaze no kuba kufite kuko yahageze naho bita Gasenyi irongera iramanuka izamuka mu birindiro byayo ariko M23 yari imaze kubarasaho cyane irongera irazamuka ikintu twibaza ese M23 hari yaba iri gupanga iki kiri gutuma mu bice bitandukanye iri kugikomeza kuba yabarasa yamara kubarasa kuko henshi bari kuba bayishotsoye ikabarasa ikongera ikigarukira tukibaza ese ko ku ruhande rwa FRDC iri gukomeza gukusanya ingabo zayo wazarendo FDLR abarundi n'abandi benshi ubona ko FRDC isa naho iri gutegura ibitero bikaze ese M23 ku HHC hari yaba iri gupanga iki kuko uri kujya ubona ko nta gahunda ifite yo kubapusa ngo ikabibice nk'uko wenda tubitekereza iri kujya ibarasa yamara kubarasa n'ubundi ikongera ikigarukira n'ubundi byabaye nahangaha bita za gashuga aho yabarasi aho bita kwibuga gashuga batahazi uburenze mweso umanuka uje za pinga aho ngaho M23 nabwo nibwo yongeye kubarasa muri ubwo buryo irongera iragaruka muri gashuga yabarashe aho bita kwibuka naho bita ku mashanganjiya nabwo irongera igaruka mu birindiro byayo tukibaza M23 yo n'ikiri gupanga ko itakigaragaza bimeze bite ukabireba no muri bino bice bya ntuza ibingibi muri bino bice bya za kaniro na za busihe na za gahanga naho M23 iri kujya ibarasa yamara kubarasa n'ubundi ikongera ikagaruka mu birindiro byayo ese ibingibi mu gihe FRDC iri gukomeza kugaragaza ko iri gutegura ibitero birimo na za suko n'iki byinshi
Iyo makumyabiri na gatatu turi kubona nta mpungenge nta gihunga ntaki. Wasanga nayo iri gutegura za nkuba zayo mu bucece. Iri gutegura za nkuba za operasiyo za bucece. Za bucece rwose. Kuko uri kubona ibyo bari gukora nta gahunda bafite. Nta gahunda bafite rwose yo kuba yarasa ngo ifate ibice. Urundi ta 23 kandi icyo twitekereza ntabwo ari imbaraga nkeya ifite. Oya pe. Ibyo byo iteka kandi uzanabyumva. Reka tubyite. Ariko ni byo tumugara kuno bari gukomeza gukora intare bakomeza kuyishotora. Ni byo tumugara. Kana Maris. Uzaba wumva ikizaba. Bizaba ikibazo. Bizaba ikibazo. Kuko ni vuga ngo noneho irarashe masesikuzone isa naho izengurutse masesikuzone rwose irayizengurutse cyane niba ihagurutse ikavuga ngo masesikuzone rikigira se ikuremo abazarenda bazavuga ngo baratorongeye ngo bano banyatura ngo baratorongeye ngo baragiye ngo bagiye barika reka reka angaha kiri gukomeza kubagomesha muri tuduce twebwe ku ruhande rwacu nk'abaturage wenda tuba dukeneye umutekano uhagije na sasiko zone na goma biratubangamije kuko nibyo biri kuzana umutekano muke muri kano gace niba iri kubyumva ikaba yumva amarira y'abanyegoma ikaba yumva amarira y'abanyamasisi kuko batwiba inka ziraza zikaza hano mu birunga bakazigiye muri goma batwiba inka zikava hano imasisi kirori rwezanya mitabo n'ahandi zikarenga zikajiye hepfo za nyabyondo rero ahangaha n'umuzi wibibi bibera muri iyi masisi na rucu makumyabiri na gatatu rero nayo niyihangane bareke gukomeza kusa n'abayikinisha kuko baza kuyikinisha bakigaraho twa dutero tudafite icyo dusobanuye makumyabiri na gatatu ikaba arasa ikagaruka ariko niyihangane yumve amarira y'abaturage kuko tuzi ko ibakunda ibikorwa bitari byiza biri kugaragara muri tuno duce ariko abakunzi ba Marche TV ikintu nababwira twiteke ikintu gicecekesheje M23 tukitege rwose kuba M23 icecetse ewa turatekereza ko guceceka kwayo ifite impamvu itoroshe ajya baravuga ngo mu kibira ngo hakubitiwe inkuba inkuba zayo 23 menye nazo zo muri iyi minsi tuziteke ibyo byo nk'umuntu uri kureba ibiri kubera ahangaha muri iyi masisi na rucuro M23 guceceka ifite kuko bwana Marisi uri kureba ku ruhande rwa FRDC iri kuzikomeza rwose kwegeranya ingabo kugira gute yikina yigaragaza uti tugiye gukora ibi ikomeza gusa nayo iri gusuganya imbaraga niba M23 ariko sibyo kuvugira ahangaha reka tubitege amaso gusa aho kuvuga ahubwo reka tuzareba ibigiye gukorwa ariko M23 icecekanye ikintu kitoroshe ngayo nguko tujye mu yandi makuru urakoze kuduha ku by'imirwano amakuru y'imirwano ari aho ngaho hakurya tujye mu yandi makuru rero ni uko ahangaha muri Masisi Bweramana mu ijoro rya tariki 9 rishyira ku ya 10 wazarendo bisha abaturage barindwi mu karere ka Kishonja ndetse na Kabase ubwo bari bagabyeho igitero mu ngo zabo mu bishwe rero harimo Ismaeli Bazimaziki n'abandi harimo n'umudamu umwe mu bapfuye rero ikindi nuko
muri goma nanone ku itariki 10 guverneri wa Sud Kivu Gana Perusi yavuze amagambo akomeye ubwo bari bari mu muhango wo gushyingura abantu 11 baguye mu bwato mu kiyaga cya Kivu. Guverneri rero Perusi yagize ati ibintu byose byabaye ubucuruzi, ati ibyo rero ni ingaruka ya ruswa n'ubujura bukorwa n'abayoboye igihugu bibera Kinshasa. Ubuzima bw'abantu rero bwabaye ubucuruzi bwo kwigwizaho imitungo inzego za leta zamunzwe na ruswa. Amabuye y'agaciro na kota na kasagireti nayo yapakijwe rwihishwa muri buriya bwato kubera nyine ari kwifata muri kategori y'ubucuruzi. Buriya bwato bwari burimo amabuye y'agaciro. Bwato bune rero Perezida Félix Tshisekedi yatanze nabwo bwaburiwe irengero, hasigaye bumwe gusa. Amagirite na suvetaje igihumbi byaranyerejwe. Ubu rero ubuyobozi bufite ikibazo no gufatanya hamwe kugira ngo bakemure ibibazo bitoroshye. Usibye ko bigoye cyane kubera ko hari abayobozi bamwe na bamwe batabyitayeho. Ayo ni amagambo yavuzwe na bwana guverineri Perusi. Reka tuyumve uburyo yabivuze. Tangia miaka maisha ya watu wanaifanya kope, na ile kope ndio natuma services zote za leta kumustari ziko chini. Concretement, corruption, gestion crapuleuse de la chose publique, irresponsabilité. Ma dirigeant ba mingi betu kona bo hapa na bebe ko Kinshasa abenge ba mwingi ne ba mwizi ba irresponsable. Na ndio mama bandugu ba penzi ba tubitu yote inakuwa ni kope tu. Asa ile kope ndio natuma bato ziko zina. Bato yenye iko na capacity ya 100 personnes banaitia mo 500 personnes. Ile kope ndio natuma tulisikia ma hypothèse ya mingi kama probablement kulikuwa bato baliingiza bato sites binafanyika kama mara mingi hapa mwandika hata ku manifeste bana mwingiza kama mjua alipana quelque chose quelque part. Ile kope ndio natuma probablement minere ya kasiterite na coltan ilikuwa ndani ya ile bato probablement. Ile kope ndio natuma batu, ile culture ya kope ndio natuma batu aussi, si ba congolais, si ba raia pali ya kuvala gilet de sauvetage. Bandugu bapenzi, mtu anaingia mu bato anaona muko deja 500 personnes capacité à bateau ya 100 personnes mais mtu anaingia quand même na shit ko wa responsable quelque part ya ida parce que tungekuwa tunavala gilet tungekuwa batu wa kufa maloko njo makope zile. Effectivement mkubwa wa nchi mu avril 2019 mkubwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alifika hapa na alikamata engagement mbili za kabambi isa batu balizamaka hapa mukuija, si mnakumbuka? Engagement ya kwanza alipanaka kwanza majile 1000 bongo zile jile hakuna mwana yako zilipitaka. Ya pili alipanaka bato ine, ile bato ine azikukuvrir hata hii mapore hapa stadiri ya Minova, stadiri Minova Sant Kinyezire Nyamukubi na Kasunyu, lakini bakazi oriente mu ville Bukavu. Na kope litume ile ma bato yote ine leo ni moya tu ndio iko natumika. Lare ilienda wapi? Hakuna mwanayua. Ile ile wandugu wapenzi, bila kwenda mbali, mkubwa wa nchi alitupatia ma instruction
ya kuarete bale batu bote na tulisha baarete bote na mwalikwepa tunayo kwenye nyumba zake ziko na mashamba zake ziko kama ni kuzirekizisione kuziuzisha na kuzitia kudisposition hapa ndugu yetu wanapotea hapa hatuta hesite kulifanya. Sasa kitu ingine nipenda ni mabika bali bakubwa yote bami zone centrale ya Bukavu deja na tutaendelea. Mie na mwenzetu gouverneur wa Nord Kivu sur instruction ya mkubwa wa inchi tulitia en place kitu banaita cadre permanent de concertation sur la gestion du lac Kivu. Na ile itengia mwa acteur à société civile ba chef traditionnel, c'est-à-dire naba administrateur du territoire, naba responsable politique, militaire, ya nord na sud Kivu. Réunion ya kwanza tutaifanya sa tunamaliza hapa. Province ya sud Kivu na décidé kudoter ma communauté naba armateur 5000 gilets de sauvetage na tutasumulia na modalité ya kuzigabula. Kope ingine ya pili ilifanyika Kavumu, barabara ya Kavumu, Kalehe, Nyamukubi, Minova, Sake, mpaka hapa. Banque Africaine de Développement wanaita BAD. Tunasikia kama ilisha tosha parti ya mingi ya ili franga depuis très longtemps. Banduku bapenzi jua ni barabara ifanyike. Nani mwenye kwa nafaa tena ingine kope derrière. Na njoo ile banduku hatutaogopa kusema vérité parce que tena mkubwa wa nchi ye peke ko choqué niko ambete na njoo bali tupatia ma instruction. Ero bwana musema kwe dukomeze Kinshasa amashira hamwe ya société civile yamagara abaturage bose kwigaragambya mu gihugu cyose tariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 bamagana ibi bikurikira ubutegetsi bwa president Félix Tshisekedi butishura abarimu abaganga abasoda ndetse n'abacamanza ubutegetsi budakemura ikibazo cy'umutekano n'imibereho y'abaturage mu gihugu cya Congo. Rero ibi ni byatangajwe kuri radio bita Top Congo FM. 16 octobre prochain sera journée Ville Martin sur toute l'étendue de la République du Congo, République démocratique du Congo. C'est pour protester contre le salaire dit de misère de l'enseignant et fonctionnaire de l'État. Et les partis politiques, mouvements d'élite pour la démocratie et les vrais changements, MDVC et autres forces politiques et sociales appellent à ces mouvements dans une déclaration faite à Kinshasa. Ces partis politiques font savoir que ces enquêtes menées révèlent que l'enseignant congolais touche près de $85 et cela n'est garanti par la bonne qualité de l'enseignement. Top Congo FM, le journal vous est présenté par Pascal Kapalahi. Bonjour et bienvenue à tous. Il souhaite que le 16 octobre prochain soit décrété journée ville morte sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. C'est pour protester contre les salaires dits de misère de l'enseignant et du fonctionnaire de l'État. Il s'agit du mouvement d'élite pour la démocratie et les vrais changements MDVC et autres forces politiques et sociales. Et dans une déclaration faite à Kinshasa, ces partis politiques font savoir que ces enquêtes menées révèlent que l'enseignant congolais touche près de $85 et cela ne garantit pas, selon les MDVC, une bonne qualité de l'éducation nationale. Il en serait de même pour les fonctionnaires de l'État, médecins, militaires, infirmiers, qui touchent un salaire de misère. On écoute Augustin Bissimois au micro de Rémi Molingati. Envie de sauver l'éducation nationale et de protester contre ces salaires de misère imposés aux enseignants et aux autres fonctionnaires de l'État, pendant que les politiques se la coulent douce, le MDVC, en collaboration avec d'autres forces politiques et sociales acquises au vrai changement, annonce une journée ville morte sur toute l'étendue du territoire national. Ainsi donc, la journée de ce mercredi 16 octobre 2024 est décrétée journée sans travail, sans école, sans transport, sans marché, sans boutique ni magasin sur toute l'étendue du territoire national, dans le but de lancer un message collectif au gouvernement congolais et le pousser ainsi à prendre ses responsabilités. Comme l'avait dit Emery Patrice Lumumba, héros national, sans lutte, nous n'obtiendrons rien, ni aujourd'hui, ni demain. On ne libère pas un peuple
le peuple se libère. C'était monsieur Augustin Bisimwa. Karamuse makweli niba nandi makuru ufite reka dusoze tugarukiriza ngaha tuze gusura makuru yacu ya kabiri kumugoroba murakoze cyane. Shutuwa kunza wa Maris TV lero, tuwashimile mwesi mwemeye kubana natwe tuze kubagezaho amakuru yacu ya kabiri kumugoroba mugira amahoro y'Imana turabakunda. Uyu munsi ni kuwa gatanu, tunifuriza Adventiste kugira imyiteguro myiza y'isabato ndetse no kuzinjira mu isabato bameze neza cyane. Namwe rero mugira weekend nziza, mugira amahoro, turabakunda, ciao ciao.